Nsoma ako kantu. Mimi mgeni alishanikaba. Mimi sio mgeni yalishanikaba. Ati njye ntabwo ndi umushyitsi, nanjye byaramfashe. Mapenzi Urukundo nikausha. rwaranyumukije. Natamani kuwa si Nifuza kuba single, ila na upwiru unakaba. ariko ikibazo nuko mfite umubiri. Mabinti wenye vifunda Ba bakobwa bafite ibifungo yomi wananitoa nibo bantu ba mbere bankuramo imitima. Na siri tu ya jambo Ati biriya bintu bigira ibanga. Kama chakula lazima ni Ni kubera ko nimba ari ibiryo ni ngombwa kugira ngo mbirye. mboli. Uretse ariko hakuno umva amagambo, umva amagambo gatoya. Aya basi. Siri tu ya jambo Biriya bintu bigira ibanga. Ni kama chakula lazima ni Ni nk'ibiryo nyine, ni ngombwa ngo ubirye. Kusana jamboli. Yewe ewana, ntabwo ndi umunyembaraga kuri iri jambo nka ririya. Oh, Aya basi. yake tu jamboli. Ngabo amagambo ni ayandi. Kama chakula lazima ni Nimba ari ibiryo reka mbirye. Mbovu sana jamboli. Ewana, njye ndi umunyantege nkeya ku jambo nka ririya. Oh, Aya basi. zako mimi Ati narapfuye nikazi ndashyingurwa.